Daha tencere. Ikaze kandi kuri mwe mwese mukurikiye cyano yacu urugero TV amahoro y'Imana kuri mwese aho muherereye hose rekangire ni Shalom Shalom turi kumwe n'umutumirwa mu biganiro byacu tugira abatumirwa dutumira bakatuganiriza urugendo rw'umuziki ariko uyu we munyempano nibwo arimo arinjira mu ruganda rwa muzika ya gospel reka atangira bibwira ubundi twinjire neza mu kiganiro tugiye kubana nawe kitari gito murakoze cyane amazina yanjye nitwa Joshua Ishimwe nkaba ndi umukristu nkaba ndi umuririmbyi indirimbo zihimbaza Imana mu njyana ya gakondo niba atari ibanga imyaka yawe ni ingahe mfite imyaka 20 nibwo wujuje 20 cyangwa se urayuze umwaka utaha warayujuje Joshua ufite indirimbo yamaze kugera hanze nabyo tugiye kutindaho cyane ariko reka tubaze twinjire by'umwihariko nabonye warahise ngo warashyizemo akantu ka gakondo style gakondo style kubera iki gakondo style kuki uyu munsi umwana ungana nkawe atangiye kwinjira akora gakondo niki kiri kugusunikira gukunda ko wakora gakondo cyane ni bande bari kugufasha gutuma ukunda gakondo murakoze cyane cyambere impamvu nakoze gakondo style nuko cyambere turi abanyarwanda dufite umuco nkiri mutoya rero nakundaga kumva injyana ya gakondo y'abatubanjirije nkunganya injyana nziza cyane kandi ikaba ari n'umuco wacu ko nagendaga nkura nza kugira igitekerezo cyo kuzayikora mu njyana ya gospel guhimbaza Imana kuko nabonaga ko abantu benshi baririmba indirimbo zihimbaza Imana bakora injyana ya kizungu kandi dufite injyana yacu ariko harimo n'abandi bakoze iyo njyana ya gospel dushimira cyane harimo Evangelizi bagiye bafasha harimo Ndabarasa John n'abandi bagiye badufasha cyane kugira ngo tugere aho tugeze banyasipira ndanabashimiye cyane aho bari Imana ibaha umugisha ariko nanjye nabonye ko ngomba gushyiraho itafari muri iyo njyana muri gospel si abantu batakumenyereye hari abakuzi mu bukwe butandukanye uri kumwe nawe uvuze cyane cyane Ingenzi Iva Ndabarasa John mukunze kubana cyane mu nabyita ni biraka ariko mukora kanini gospel mukavangamo n'indirimbo zisanzwe kuri wowe iyo urebye neza kujya gufata icyo cyemezo hari ubundi undi muziki tumenyere mu kigero cyawe hari abantu bari gukora umuziki ariko bagakora ya miziki yo kunezeza abantu sibyo
gospel yacu isa nkiyiganwa abitwa ba Jonathan nabandi batandukanye ibyo bitango ku babyita gutera wowe uzistire z'umuziki bazibyo byita gute ama runs urakoze cyane runs ugasanga abantu barakoresha ama runs barashaka kuryoshya cyane umuziki ariko wowe uravuga uti reka noneho ibimbivemo njya ni igice cyagusunitse Joshua umva ko izo mbaraga ugiye kuzishyira muri gakondo style wavuze ko ari bakuru bawe bakuwangirije ushimira babirimo ariko kubikunda cyane ni byavuye kugira ngo ubikunde byinjire cyambere kubikunda cyane aho byavuye nuko ndu munyarwanda cyaka guteza imbere umuco wacu mu byukuri kugira ngo mbanze njye guteza imbere by'abandi nahisemo ko nabanza ibyacu ntagaruka ku by'abandi binaniye ariko nahisemo kubanza gukora ibyacu nkabifocusingaho nkazishyiraho itafari kuko nakubwiye hari abatubanjirije babikoze ariko ntabwo ari benshi nanjye rero mu bakizamuka nahisemo ko nanjye nakomereza aho bari bageze aho bari nkomereza aho noneho mbishyiramo imbaraga cyane kuko nabo bari gukura bavamo ngewe rero ndi gukura njyamo ngomba kubikora cyane kugira ngo batazakomerezaho ba batazasigara hano. Hanyuma Joshua tubwire wenda nayo ningiyemo cyane aho reka dutangire mu muziki wawe utangira kujyamo nubwo utavuze ngira ngo ubarizwa mu itorero rya ADEPR kugira ngo utangire kumva ko watangira kwinjira muri iyo njyana n'iki hari uburyo bari buze kubyakira nabo mu itorero ryawe mu rugo n'iki ariko tubwire urugendo rwawe mu magambo make mu ncamake iyo urugendo rwa rw'umuziki mu buto bwawe kugeza uyu munsi w'imyaka 20 Joshua ninde muri urwo rugendo rw'umuziki murakoze cyane cya mbere nakuze ihuriro mu muryango wa gikristu basengeraga mu itorero rya ADEPR nkora nsenga nkaba naravutse undi mwana umwe nkaba mbana na mama nkaba mfite umuryango mugari wagutse w'abakristu nkaba narakuze rero mbarizwa muri Sunday School ku rusengero aho nasengeraga ndirimba nkora ndirimba bisanzwe nk'uko n'abandi baririmba mu dukorari tw'abana ariko nkaba naragiye mbikunda kurushaho kandi Imana ikabimeramo amasezerano nari ndiri mutoya Imana imbwira ko izangeza kure sinanabisobanukirwa kuko numvaga mbikora just for fun no kuririmba gutya kw'abana uko nagendaga rero nigira hejuru Imana yamuje n'abantu b'abanyamugisha naje kubarizwa itsinda rya mbere ry'abana bari bafite impano ryitwa Ugira Music Academy akaba ari itsinda ryamfashije guhura n'abo mwita abaramyi cyangwa abahanzi gospel benshi cyane nahuye nabo mbarizwa muri iryo tsinda nkoranamo n'abana nabo bagiye bazamuka bafite amazina navuga atangiye kumenyekana bitwa ba Shari ba Manu Emmy Ashara n'abandi ndanabashimira aho bari kuko twagiye dufasha dusengera ku muyobozi umwe ndangije naje guhura n'umuramyi Papi Clever Papi Clever nawe yaje kumfasha cyane amba hafi cyane muri urwo rugendo nakoze nkura n'uwitwa Rene Patrick nawe ndamushimira cyane yaje no kuntoza umuziki yanyigisha umuziki mpura na bantu b'Imana twagiye dukorana mpura na Bosco Nshuti turakorana urumva n'abantu batandukanye bose mu biganza byabo nza no guhura rero na Evangenzi na Ndabarasa twakoranye muri ibyo bitaramo bitandukanye mu mako atandukanye banoza injyana ya gakondo ari naho naje gufata umwanzuro wo kuba ariyo nakora atari uko n'ibindi nabiretse ariko kuri iyi nshuro kuri uyu munsi niho ndi gukorera ndi gukora mu njyana ya gakondo naje kugira umugisha rero mpura na timu ya Chris na Boris hamwe na madamu wa Boris bashyira muri management yabo bari kumanajinga nibo bafashije kugira ngo nkore n'ibi nakoze haba kuri side of audio no kuri video barafasha hamwe nkashimira na Eritier B Studio Musinga na Duba tugashyira muri video. Murabyumva rero urugendo rwa Joshua mu muziki we uyu munsi ari mu maboko ya Boris Brice n'umufasha wa Boris kugira ngo akomeze impano yiwe tubwire twihuta cyane kugeza uyu munsi wavuze ko hari abo wigiraho bagiye bagufasha inzozi zawe mu muziki biragaragara ko winjiye muri gakondo
akunze kubamo impaka nyinshi n'injyana muri gospel y'imboneka rimwe wavuze ingenzi na ndabarasa nibo tuzibonye ni muri ino njyana muri gospel abandi benshi basa nk'ababinyuramo bihitira bikomereza bari sharinikinge ndayo hari ingimbo bagiye bakora ziri muri gakondo ariko bitambukira navuga ko babiri bonyine ari bo bonyine dufite kugeza uyu munsi bakirwana no kugira ngo gakondo harimo n'uwitwa Deo Munyakazi ari kuwacuranga inanga ntabwo aririmba cyane ibintu ariko tuyita gakondo kuko n'inanga ibarirwa muri gakondo uyu munsi niki ugiye gukora kugira ngo byibuza iryo tafari ryawe rirushirize gukundisha n'abana bandi batoya bakizamuka kumva ko bashobora gukunda ino njyana ya gakondo icya mbere ndabanza mbashimire indirimbo twakoze ya mbere Yesu ndagukunda bayakinye neza twabonye feedback nziza cyane Imana ibaho umugisha aho bari hose bayishimiye ni ukuri navuga ko ari success twagize idasanzwe kubona indirimbo isohoka bwa mbere ikaribwa kuriya ikagira feedback nziza ya kuriya twese tubihaye Imana icyubahiro so rero nk'uko nabivuze team ndi gukorana nayo dufite ibintu byinshi cyane n'ubu muri studio harimo indirimbo zirenga eshanu tugiye gusohora tujya dusohora par etape yego ntabwo ari ako kanya ariko tuzajya tuzisohora buhoro ariko mu gihe runaka dufite gahunda yo kudacika imiti kudahagarara ntabwo ari ibintu byo kuza ngo dushyize indirimbo turagiye imyaka ubu ni ugukora tudahagarara kuko umuntu agize amahirwe yo kuba afite abamfasha yego urumva rero bitegura ibyiza byinshi kandi n'abandi bana bafite impano bakiri batoya abandi uta n'abandi uta wenda ho gatoya ntibacike intege iyo umuntu afite impano arayisengera icyo cya mbere imana mu nzira zirenga igihumbi yamuremeramo inzira yo kuba yakora kandi bikagira gakondo sitayiro irigishwa harimo ubundi buhanga bundi butaba abantu bamenyereye ok banza dukoreye iyo ndirimbo nshyashya washyize hanze twumve ubwo buhanga twumva muri gakondo sitayiro tubwumvire mu kiganiro turi gukorana nawe abadukurikiye ngira ngo muri kumva neza itandukaniro ry'indirimbo z'inzungu n'indirimbo harimo amaterminezo umuntu yumva kumva ko hari itandukaniro rya ya maranzi usibye ko nayo banza aba maranzi zibamo ariko mu bundi buryo babyita guhotora urakoze cyane abadukurikiye iyi ni impano nshyashya dutangiye kubona muri gospel mu njyana gakondo uyu aje akurira ku birenge by'abandi babiri uyu munsi ni abasore ariko barimo baritegura bamwe kuba abagabo ndabarasa Yohani ndetse na Ivangenzi bamwe mu bo dufite muri gakondo hanyuma Joshua tubwire uyu munsi gakondo winjiyemo waganire n'abakuru bawe imbogamizi zagiye zituma wenda idakomeza gufatisha mu gihugu ngo gospel tubone cyane gakondo ni iyihe imbogamizi yagiye iba icya mbere ni uko abanyarwanda bari bagifite mindset yo kutakira ibyabo ariko the way umuntu akomeza abibahereza kandi ari n'ibyacu niko bikomeza bikugumamo bikunda navuga yuko ikintu cyaburaga ni nko gukomeza kubyumvisha abanyarwanda yuko ari ibyacu bagomba gukomeza kubikunda
kandi bakarabi fasha ku sharinga abandi birashoboka cyane ko n'abanyamahanga bashobora kubikunda ari feedback z'abanyamahanga nazo nagiye mbona batumva ikinyarwanda ariko bakavuga ati twe so attached bakwandikiye kuri YouTube cyangwa kuri kuma social media Instagram mwa musangwe muziranye b'abanyamahanga baranyibikiye gutyo ntabazi mu bihe bihugu arabo mwashowe kuganira muri Canada muri Germany baba muri ibyo bihugu bafite ubwenge igihugu bwaho n'abanyamahanga yego ariko bakavuga ko uri so attached n'ukuntu nyine bikoretse nubwo bwose atari kumva amagambo ariko akumva yuko biri kumukora ku matera nabo bari nabo na God bless hanyuma bagenzi bawe urungano rwawe rwakiriye gute icyemezo cyawe cyo kwinjira muri Gakondo Style ubwo rero ndabashimira cyane nibo ba mbere batera umuntu kwaje mu by'ukuri babyakiriye neza cyane babonye yuko nzanye ikintu gitandukanye kandi nabo ndakeka barabaye espanye n'ibyo nakoze birashoboka ko nabo bashobora kubyiga bakazaza tugakora mu murimo tukabona tugateza ibyo yacu imbere nabo mu by'ukuri barabizi n'ikizungu nacyo ndakizi ntabwo myizi nacyo ndakizi ariko iby'iwacu bya mbere numva ari byo twabanza tukapushinga tukabizamura hanyuma n'iby'abandi tukaba twabijyamo ariko twabanje kuzamura ibyacu bikabanza bigafata indi level nk'uko n'iby'abandi byafashe indi level ibyacu bigafata indi level bikazamuka niki cyakunejeje iyi ndirimbo imara gusohoka icya mbere cyakunejeje cyane kikagutera imbaraga kuva uti ubu noneho ndabona ko ibintu bishoboka nanejejwe na feedback kwigisha nasabiwe nezezwa no kuba nabonye abantu benshi barayikunze nkabona amakomenti meza y'abantu fatira icyitegerezo navuga b'abastari abo ni nk'abandi harimo benshi cyane harimo ba emu w'imana mokapitiva mboga skashiti Mujadu Sinza, James Nathaniela, Harimo Aline Gahongayire, Harimo Dani Mutabazi, Harimo... Abo ufata icyitegererezo numvise ari benshi reka umbwire message mu message yose umaze kwakira nyuma y'indirimbo yakunejeje cyane message nacyo ikanezeje cyane message umugisha nasabiwe Oh yeah, umugisha ndawumva benshi barawubikoze. Ariko hari message z'ugasanga umuntu yikoreje ubwe ubiragutangaje, birakurenze kubona umuntu wari uguha message mutajya muvugana cyane wenda. Yeah, ukabona ni surprise kuri wowe. Na abanyamahanga. Ntago mbazi. Ariko bari bashatse nimero yanjye muri Amerika. Aranyandikira. Ndagiye uko yatashyeje cyane n'indirimbo. Bagerageje kumusobanurira menya abo babana nabo. Ariko uwo muntu yansabiye umugisha. Umugisha n'umugisha mu buryo bwifatika. Agwisha umugisha mu buryo bwifatika. Nabyo biraza. Wow, ni byiza cyane. Hanyuma uyu munsi rero tusoza ikiganiro cyacu tubwire Joshua hagiye gukurikira iki nyuma y'indirimbo. Twitegeye audio video, twitegeye ko rimwe na rimwe azaza audio. Byose. Bizajya bizira rimwe. Bizaza rimwe vuba cyane bishobora kutarenga mu kwezi cumi. Team management yawe igufasha byose. Ni full support nta kintu na kimwe ushyiramo. Uyu munsi yagize umuntu wifuza kuguha ubufasha bugomba kunyura muri team management cyangwa se bishobora kuba hagati yanyu mwembi babiri of course nabanza nkayimenyesha bari kumfasha akangiramo n'umufasha yatubaka bakavugana na team manager none se ko bakunze gushinja abanzi murimo muringira cyane muri industry muri gukora cyane kutagirwa inama abo bagufasha muri ubwo buryo bw'amafaranga n'inama niyo baziguha cyane ariko njye inama zose ndanazakira umuntu wese angira inama akambwira uburyo nakora ibintu mu buryo navuga bwiza buhesheje imana icyubahiro narayimushimira cyane pe kugirwa inama ni ibintu natoye kuva kera kandi inama yose ndayumva
Ya. Gira icyo usaba itangazamakuru dukurikiye aka kanya abazabasha kureba iki kiganiro. Ugira icyo basaba, ugira icyo usaba abakunzi b'indirimbo zihimbaza Imana aka kanya, hari abashobora kuba bari buze kuba bakurikira ikiganiro, message uri bugende uha buri cyiciro ndetse ni urungano rwawe uyu munsi. Ubashe gute wowe ubwawe ubashije gutera intambwe, hari ababyifuza ubashe kubagira nawe inama. Icyambere ni uko nabanza nabashimira. Nabashimira cyane ku support baduhaye, hari ababikoze mu buryo bw'amasengesho, hari abadufashije gushiringa ibyo twatanze, hari n'abaduhaye ubutumwa mu buryo bwifatika kandi bwiza. Turabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Icyo nababwira rero iki ngiki mpereye ku itangazamakuru. Itangazamakuru mu by'ukuri ni umugisha cyane kuba tubafite, mpereye ku Rugero Media. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane kubwo kumusitinga, kandi n'abandi banyamakuru babona ibyo dukora bakabyishimira, badufasha bakatuzamura, kuko tutabafite kuzamura kwacu hari ukuntu kwagorana, ariko kuko twabahawe Imana ikabaduhereza badufashe kuzamuka, bazaba bakoze igikorwa gikomeye cyane, Imana izabahumisha. Icyo nabwira rero urungano aho tungana ni uko nabwira kudacika intege, gusenga cyane kugira ngo Imana ibahe urimukesha mu bintu bakora, kandi babisengere cyane, kubera ko ubufasha naba narahawe, support naba narahawe, ntabwo ari uko ndirimba neza cyane kurusha abandi, ahubwo navuga ko byavuye mu gusenga. The way umuntu asenga cyane ni the way of getting byiza byinshi cyane. Barusheho gusenga, Imana izafukurira akariba, izafukurira iriba, babone nabo support bazamuke, kandi Imana ibahe umugisha baba bari kubwo kunshyigikira na mugenzi wabo. Icyo nabwira nanone abantu bakuru noneho abo tureberaho nabo nakomeza kudushyigikira, twebwe turi kuzamuka dutega ikirenge mu cyabo, kudushyigikira mu buryo bwo kudusengera, gushyigikira ibikorwa dukora, kandi bakabishinga abandi, kandi bakadushyigikira no mu buryo bw'inama. Imana ibahe umugisha. Arakoze cyane. Joshua, hari ikibazo gisa nkaho ntandukireho gatoya. Mama akimara kubona indirimbo yawe, n'ayahe magambo yakubwiye? Mwari kumwe indirimbo isohoka? Wayizanye ni wo wayeretse bwa mbere cyangwa yabonye mbere yuko isohoka, mbere yo kwishyira hanze, ukimwereka? Yarayizi. Hanyuma ikindi yakoze? Nta magambo yandi yakubwiye wowe? Turagushimiye cyane Joshua.